Ndi papa sava. Wagira ngo ni umwaka umuntu aba yabyukanye koko umuntu arifata agahinduka nk'igicu kirimo imvura y'urunyana ntara. Aha harahagazwe da karana Uhita utumva uvuye. simvuye kuzana ishoka se. Hanyuma se ishoka mukaba musigaye mufitanye iyihe mishyikirano? Urabihorere mugenzi wanjye ndaza kukubwira. Oya nanahororombye ahubwo mbwira vuba itarahora iyo ngo. Bamba bareba papa sava ko nciye mu nzira imbyariye agahinda. Inzira ibyara agahinda yahakaga se. Ariko papa sava ibaze nawe ngiye ntambuke nciye kwa Kamege ngiye kwizanira ishoka ndahagije nca kwanjye ndahimana bamuye na Steriya singeze gutya ndahagaze ngo ngiye kumusuhuza umugore aratambuka aranyihorera. Ikata Steriya se kandi nawe mugirana ibibazo. Reka reka nta kibazo na kimwe mfitanye nawe. Ese ubundi nawe mfitanye ikibazo nawe umurenzaho ntiwera ibijumba. Reka rero uzasange umugore wanjye asigaye atera umwako. Natera umwaka usubaye amasaha yo gutera umwako amanywa yihangu. Yewe erega byihorere reka nkubwire. Sinzi niba ari ibyadutse, niba ari umuco urimo kugenda ucika, niba ari ibibazo abantu bafite mu mutwe, niba ari iki. Ntabwo urinjira nko mu modoka ku cyapa abantu bose baricaye winjiye bakubona, cyangwa mu biro barateranye barahari ukagira utyo uti mwaramutse cyangwa mwiriwe bakakwihorera. Noneho ukavuga uti wenda iminwa iriho siparadara cyangwa wenda basutsemo supaguru, ntihaciye akanya ubwo wicaye wamwaye ukumva birimo biragenda byikiranye n'aba bahekenya ubanze ngo ari za shikarete. Nibyo nagaharawe kari aho ngaho. Gusa papa sava arambabaje. Arakubabaje ariko byihore nta kundi wabigenza utese. Ariko rero ndi kukubona mama sava nishoka ku rutugu uri kugenda wikaraga washunguje ikibuno ubonye Steriya ahura nkenyuye umuterekeye amaso mwaramutse Steri. Arakwihoreye aragiye utangiye kugenda wuma wibumba ukonja wagira ngo igipurizo bapfumuye cyari cyose. Mwihorera ariko mureke tuzahangana. Wowe gusuriye ntumusuragira ngo nta kibuno. Ugegezaho nawe mama sava kora imisozi mu gusuhuzanya. Ntabwo Steriya kuba kwihoreye ari imiti bari bakwandikiye ngo nutayinyura apfa. Byihorere jya kwaza kora imisozi mu bantu.